Ati ngwino ufatira Genda Karine. nk'abamiss turebe buriya. Genda nk'abamiss Ikanzu turebe. Iragira irafatana. Buriya genda nk'abamiss, ariko tambuka. Dore, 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 dore. Uretse. Intambwe gake mwa. Ese urajyayo? Tata we. Ehe ehe ariko sha, urubuno ufite nta Munyanigeriya wacika. Nyamara Brian ashobora kuba agiye kurongorwa. Ndongorwa nande? Nta mbwa ntazagira imbwa iza Kundongora. kunyoma inyuma no kundongora. Buri undongoye waba umpemukiye, sinkeneye ibibazo. Abana abamama, ahubwo abamama b'abamabukwe akenshi ni nabo bananiza abakazana babo, ni ukuri. Agatangira akazajya agenda akabwira umuhungu w'ibintu ima wowe wa mama w'umumabukwe we ni erega n'igihe umuhungu yikundira umukobwa yamujyana iwabo mu mama w'umumabukwe akamwanga. Uramwanga, urukundo rujya aho rushaka. Nk'ubu ngubu umugabo uzanzara niyamye ba mabukwe banjye, mbaye mbahaye agasopo mbere yuko ngera mu ngo zanyu. Ukazabona umugabo wanjye yanzanye akazana mu rugo rwawe, wa mumama w'umumabukwe, ntuzanshanukeho, ntuzanzaneho ibintu byo kunyanga, ntuzashaka ibintu byo kunjagaraza, ntuzashaka ibintu byo kunsubiza inyuma, ntuzashaka ibintu byo kunyagisha umugabo wanjye, ntuzashaka ibintu byo kuduteranya. Kandi sinzakubone mu rugo rwanjye ngo uhamare icyumweru, ujye uza iminsi 2, 3, usubire iwawe mabukwe. Ariko reka mubwire mama nyabi. Mabu. Njye nkubereye nyokobukwe. Mabu. Mana, hari n'abakazana ariko bitwara nabi. Nkawe ninde wagushobora koko? Njye buri munsi njyewe naribi vugira abakazana, ngenda avuga kuba mabu. None se nkawe nyine nk'umukazana, nkawe nk'umukazana umeze nkawe mama nyabi, umukazana nkawe. Umugabo wanjye aba yaranyemeye, umugabo wanjye aba yaranyemeye ukomeze, aba yarankundiye ukomeze, aba yaranshatse ukomeze, aba yarampisemo ukomeze. Umugabo wanjye mama wa mumama ndakubujije, bazahora bakwirukana ahantu hose. Mbabarira nk'uyu nkuru noneho nyayo yambayeho nkacanga-mukiro. Reka ngukubite inkuru shaka. Ubwo ngubwo baba baranyirukanye, nyirabukara aracanganyikirwa ati: "Wa mwana we, sinakubyaye, wa mwana we, mvira mu bana, wa mwana we, mba narakubyaye wenyine nari kuba narasaze, wa mwana we, aho bigeze ishakira ikigo uzaniyishyurire." Ndagenda njya ku muheadmaster ahantu ku kigo runaka, ndamubwira ni: "Master, ndi imfubyi, nta babyeyi ngira, kandi mfite umuhate wo kwiga, mfite courage zo kwiga, njyewe ndashaka kwiga, ndashaka kuzigeza kure." Ndarira, ndababara. Master ati: "Wa mwana we, ababyeyi bawe bagiye he?" "Ntibapfuye kera, n'abanderaga banyirukanye." Umumaster ajya kungurira akamatora, umumaster ajya kungurira akamatora, ahita angurira n'udukayi, ati: "Wa mwana we, niba ufite umuhate wo kwiga," ati, "genda wiyigire," ati, "ndakunezerewe," ati, "kandi humura uzabikora." Naragiye nangira kwiga. Abana turi umwana wa master, baratangira barandakarira, baranyanga bose. Bari barabimye ipantaro. Master ntinge ndwaye imitsi, master niyo nambaye ijipo ntabwo niga neza, mba mfite ipfunwe, master nteye nabi, master wanjye ayewe. Umumaster ndamubwira, umumaster ndamuturagurikira, ndamubwira. Abanyeshuri batangira kunyanga ngo ndi umwana wa master. Mu cyumweru kimwe bampaye ikigo cy'ubuntu. Nari natangiye gutoroka, natangiye kuza saa 9 z'ijoro, bakajya kundega kuri mapapa wanjye master. Ariko uwo mu master wampaye ikigo nawe yaje kugenda ariyemenera ivare z'abana, turamubura. Icyo kigo nacyo mba nkivuyeho, nigaga tourisme. Ndagenda nshaka ikigo, nshaka ikigo, ndaheba. Mpita nigira kwa wa mushabani nakubwiraga, mba ngiye muri hôtellerie. Hôtellerie iranshangamura, iranshangamura, ni wa nakubise umupolisi wabo, bamaye renvoi, bamaye renvoi yewe. Mpita nigira matazi, niga naha, mpita nigira muri HEG. Buriya narangirije muri HEG, nta section nafiteho enosi. Ariko Mana. Ariko mwa banyeshuri mwe, ibyo ntabwo ari ibigwi byiza, ibyo ntabwo ari ibintu ngejeje kubirataho, ibyo ni ibintu n'ubu nicuza rimwe na rimwe nyine. Nahindukiye gutya ndavuga, inzoga zirambwira Skol ikomeze, mbwira ubugambi, mbwira ubugambo, Skol irambwira nanga kuyumva, Skol. Waranyweye Skol? Skol irambwira nanga kuyumva, Skol irambwira nanga kuyumva. Finally ndavuga: "Ariko Skol, igihe wamereye, reka nkumvire numve ibyawe." Nahindukiye rimwe nkukubita urushyi umupolisi w'umumama, irinete iratakara. Oya. Bahita banyambika amapingu, banshyira muri Panda Gare. Ngeze muri Panda Gare ndira nk'uruhinja. Umugabo we nta kindi akurikira, arasanga umuntu muri club asa neza. Usa nka gutya kwa Nka Brian. gutya kwa Brian. Eh? Erega ubu nanjye umugabo we namushitura ko umugabo ameze nk'ibati. Ubu Brian gutya yatwara abagabo. Umwe se? Ubwo uri kubibona kanze mu kanya ndahaguruka. Ubu watwara umugabo? Nkamutwara, ukazamushaka ukabura irengero rye. Na mabukwe mwiyamye uyu munsi narakugeraho ntaranakugeraho. Njyewe rero mabukwe wanjye, nanjye ndaje. Mabukwe wanjye, uzareke twumvikane. Nunkunda nzagukunda, nunyanga nzakwihanganira rimwe, kabiri, ubwa gatatu nanjye nzakwanga. Uzareke nkubahe, nanjye unyubahe. Ureke nubake urugo, nawe wubake urwawe. Niba ugifite umugabo, niba utamufite, upfakare mu Abamabukwe benshi cyangwa baba bafite upfakare mu n'abagabo. mahoro yawe, undeke nanjye niyubakire urugo rwanjye. Si kweri mama mabukwe? Njye nta mumabukwe ashaka kuzumvikana nawe, kuko n'ubundi ntabwo abamabukwe bumvikana. Ariko tesha, ni ukuri kw'Imana, abamabukwe barakabye. Oya, wisubiza inda inyuma n'urukabutura wambara rero rutaza nako. Ugira amagambo. Umva rero, tubanze twumvikane, iby'ubukobwa tube tubiteretse ku ruhande, ntungerageze. Oya, nagira ngo turebe ko akuya challenge byakunze. Egerayo. Ako kantu gashyira hano ku ruhande, winywera akaji. Ntabwo bikunda abakobwa. Hari umusore wateretse igikapu hasi, nako Hey, wateretse sakame hasi. Sakame. Reka sha umwana aze muganirire. Ja numva noneho ngo hari n'ujyaho ngo akajya agira gutya gakubise akageri. Oya, Tesha, noneho umwana njyewe oya, mwana, umwana banzireke, muganire. Nigeze kwiceka ko ntwite, nicetse ko ntwite, nakanda hano nkumva umutwe, nakanda hano nkumva ukuguru, nakanda hano nkumva igihimba, ngeze hano nkumva ijisho, ndavuga ni mwana n'ikimana. Babaye. Ndicetse umunsi wa mbere, ariko uko nikanze amaguru ye yo yari yaranesheje umutwe, nkuko nikanze nkumva akaguru hano ku ruhande, nkumva akaboko hariya, nkumva iki n'iki. None rero urazanye ngo uragenda ukaganira n'umwana. Ukamuganiriza umwana, ukamubwira utugambo twiza, uri gukora ku nda y'umugore wawe, ukamubwira amagambo y'ihumure, ukamubwira ko umwana wanyu azagera kure, umwana ukamutongera, umwana ngo arabyumva. Hari igihe kigeze kugera Abarundi baradusura cyane. Muri 2015 bari bahukanye, baza mu Rwanda. Baradusura, si ukudusura, biva inyuma. Ubwo ngiranya mba nkubitanye n'umuhungu w'Umurundi, akamuha message bwa buri munsi. Ngeraho ndamubwira ni ye muhu Murundi, urukundo ndaruguhaye, ni urwawe rwose. Umurundi aza kunsura aho nabaga na sister wanjye, kuko icyo gihe babaga baje nko mu mafamiye badakunda ibintu byo kuza kubasura uri umukobwa. Umurundi aje kunsura. Makarakara wuzi. Yego, Umurundi si ukunsura, aransura isaha ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Umurundi aransura iya kane, iya gatanu. Abarundi rero ko basurana. Indi Murundi urataha njya, ariko abantu b'iwacu bagiye gutaha, ati muganjira ntahe, ngira ntahe, mugabo ngira ntahe. Ndamubwira ndakumva rwose, gira utahe. Ubwo amasaha yo gutaha barageze, mukuru wanjye yari arimo arateka. Noneho sinzi ukuntu urabizi ko ku ishuri twita abantu bateka bakwigwe. Ndamubwira ndisigara uteka wa mukwikwe, nimerekeje chéri wanjye, ndaje. Umurundi nta no kwirarira ko atari iwabo, nta no gutekereza ko ndi bumufate, naba nkubita igitwenge cy'umufiririzo. Ngo wavuze umukwiye. Araseka, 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 ntangira kurakara, ni chéri uri kurandakaza rwose. Ngo yari ari gusatswa n'iki? Ati umukwigwi rero, ati twebwe mu kirimi cy'i Burundi kandi cyacu cya slang, ati ni igitsina cy'umukobwa, ni umupuri. Umukwikwe. Umukwigwi ni mu izina rya Yesu. Ni hano abakwikwi, twebwe ni abatetsi. Njya kumubya kumusobanurira, Umurundi hataranashira iminota 5 ntasobanukiwe iby'umukwikwi. Tugeze muri korodoro, ati chéri soma. None ni chéri ndagusoma, ndabuzwa ni iki? Ndamukubise umusomyi, mukubise umusomyi, kabandira ahagarara igihagarara. Umurundi ati chéri ni karame, ati kora kuri poro yanje none. Boro, poro. Poro. Yashaka kuvuga boro cyane. Simbizi, ni kora kuri poro yanje none, nibiryo nibiki chéri? Ati poro nturi kurayumva, ni i poro naho ubutaha sinkora kuri poro chéri. Umurundi ndamubaza ni se poro ni iki? Kumbi ngo ni iki? Kabando. Ndumirwa. Iyo ukora hose ari kubitsa. Nari nkiri umwana, ubwo si yo nkoraho nkaheraho, sinjya nkora ku bintu nk'ibyo. Urakorakora imihigo. Uncyanukaho nkureba nkutakuzi hirya iriya. Ubu nta kugusubiza, nta mwanya, kuko ngewe uvuga ngo dufite ibindi bintu. Ucyanukaho. Umva. Ku ruhande. Ucyanukaho nigira nkaho ntanakumvisha. Kwihindura ikimara muri make. Untogotera. Nigira nk'aho abantu uri kubwira bari inyuma yanjye. Ni itegeko ngewe ukuntu Imana tuba turi Imana mbona ari jama yangu. Hari n'igihe bindenga nkandika kuri status nkavuga ati kabisa ngewe ndi Ariko man. itampe yawe wa Mana. Ubimenye. Ndi muri gengo yawe. Ndi muri gengo yawe, ewana muri genge kabisa, mfasha ungumishe. Muri genge y'Imana na Muri Brian. genge y'Imana. Ngewe barampamagaye. Ubu ndi kwibajira call yawe na Imana. Narayirebye, namaze iminota nk'ibiri ndi kwireba, ndavuga ni si uko koko Mana we, ndavuga ndabanza ndireba ko nsa neza, wagira ngo wagira muri call bari kuza ko hanyuma ya mama wanjye nifitiye mba niboneye na mama Marie Makire isaha iyo ari yo yose, ewana nahamagara kwa Meri. None se, Brian, Ubu noneho reka babwize ukuri, mwagiye mureka gukina n'abana b'abayobozi. Uri umuyobozi se? Ndi umwana w'umuyobozi. Nyamaze dore ni uku mumenyera Ako umuntu. kunsi kamwe se mwajyanye uyiswa umwana Ukuntu we. mumenyera umuntu byabakoraho. Ngo ntabwo nababwiye, mwagiye mureka kumenyera. Birabakoraho. Mwambabariye mukareka kumenyera. Mama wawe ararenze. Buriya mujye mwirinda abantu bafite abantu bavukira mu nyobozi, abantu bafite ababyeyi b'inyobozi, mujye mubagendera kure. Ubu uzinjiyemo. Ndajya Abaye. batanga ndimo indani mama. Nk'inzu yawe imwe uyikodesha angahe? Imwe ya make 400,000 ku kwezi. Ya make, ni ukuvuga ngo izindi ziri hejuru yawe. Mana, ndongera ndagarutse, urandeba, ndi munsi y'ijuru, ndi munsi y'ibi bicu bifite umweru n'ubururu. Wa Mana we, urandeba, ndabizi ko undeba nubwo njye ntari kukwitegereza neza gutya ko mutima wanjye. Ntabwo uri kumufatisha. Mana we, mfatisha, mfata Uwiteka. Fata, Imana, unkomeze. Unkomeze. Fata, fata, ntujye kure. Fata, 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 fata. Ra next. Ego sha. Mana, mbabarira, nanjye uzabe kuba landlord. Biragoye. Mana, umugabo uzabaza urushyi nzamukoza urundi, kandi uzabyihanganire, umenye yuko nyine ari uko wabigenje. Ariko se Ari umugabo nyine yakubwiye ko uzakoza umugabo urushyi? Ariko wenda Mana, ibyo sinabyisabira, mbabarira uzampe umugabo duhuje tugendanamo gatanu Muhuje kuri ukwemera. gatanu, nimubwira ngo ceceka aceceke, nanjye nambwira ngo nceceke nceceke. Mana, Ukize ari wowe uzabanza Mana, kumucecekesha. Mana, ndashaka umugabo nziyoborera nka muyobozi inkoni y'icyuma, nkazajya muvuga ngo su, akamenya ko ari su, nta subutu nongeyeho. Uwo mugabo mubyara Ntabwo ari umurere. wowe uwo mugabo Mana, sinenda kumumubyara, hari undi mubyeyi wamubyara. Mana, ndakubujije urugo rwanjye, ndubujije ba mabukwe, mabukwe buciye iwanjye. Yewe wa Mana we. Mana, uzandinde mabukwe, uzampe umugabo ufite nyina, mbe mbizi ko mfite mabukwe. Ariko Mana, uzandinde umumabukwe uza kumvogera urugo, uza kuntegekera umugabo, uza kuhubanganya ibyo asanze. Mana, umunsi nzabona amabukwe mu rugo rwanjye niwo munsi wa mbere nzongera ngasenga irindi sengesho ry'uko ngiye kumukorera imirimo n'ibitangaza. No kuturya dutangiye gucicikana. Mana, mbabarira cya Nanjye ndaje rero wa Ariko Mana. sha, nanjye nakuje guhumirije, ndakanuye mbona ikirere cyane. Nanjye ntabwo nongera guhumiriza hatagira ibyo muntu. Nanjye ndaje rero wa Mana, uyu munsi mwoza umugabo ufite Imana, nkoze umugabo uzi Imana, nkoze umugabo mbere na mbere usobanukiwe ibintu bijyanye n'Imana, kuko Mwami Imana, nunkoze umugabo ukuzi ugusobanukiwe, ntacyo nzapfa nawe. Nunkoze umugabo ukuzi ugusobanukiwe, tuzumvikana muri byose. Nunkoze umugabo ukuzi ugusobanukiwe, tuzubaka, dushinga urugo two. Kandi Imana izaguha umugabo unkunda utanshaye iwanyu. Kandi ntuzame umugabo utanywa inzoga, kuko n'umwe umugabo utanywa inzoga azaba ari idage. Uzame umugabo unywaho gake, nkamenya ngo niba ngasomye nawe aragasomye. Ntabwo nje kuza mbwira ngo ndi kumunukira inzoga, kuko simfite gahunda yo kureka icupa njyewe. Mwoze umugabo tuzanywa twese, tukicara muri salon, tugakubita Tukamenya ko icupa, twanyweye. tukamenya ko dushimye imirimo y'Uwiteka Imana yacu, dushimye ibintu byose by'ibikorwa byiza tuba twagezeho. Amaye cheers, muhaye cheers, ikirahure cye gikoze ku cyanjye, asomyeho nanjye nsomyeho. Sinshaka umugabo nzasoma njyenyine adasomaho. Uwo mugabo wanjye nawe afite Imana, tuzasoma mu mahoro. Icyo nkusabye, nkwisabiye umugabo ufite Imana, uzi Imana, ufite discipline. Kandi njye Imana izamo umugabo ukunda abantu. Sinkunda umugabo udakunda abantu, kuko nanjye nikundira abantu. Ndabiyamye mu mahoro. Nanjye ndabiyamye. Gukomeza kuza kumagata uri umutinganyi. Njyewe noneho bari kugenda ngo Buri kanya. bakazana amavideo rero, ari nanjye reka ngire icyo nisobanura. Ni ukwisobanura, ni ugukiriya. Uri gusobanurira nde? We yavuga gukiriyaringa. Clearing. Reka ngire ikintu nkiriyaringa. Njya mbona mwarazanye amavideo ngo kera ngo sinzi uyu mukobwa ngo ibiki, mbereka mbona umuntu azakora ibyo akora mu mutuke, nanahinduka nabwo atuke. Ntabwo nta muntu wambonye mbatiza. Ibyo byo kubatizwa tubireke. Nyuma y'iyo video mwabonye, hari izindi video zanjye mwigeze mubona ngo nazanye ngo n'umukobwa ngo aho hanze ngo ibiki n'ibiki? Mwamaye amahoro. Cyangwa imyaka 24 mfite, ntabwo nzi gukora icyiza n'ikibi, ntabwo nzi ibyaha Imana ikunda n'ibyo idakunda. Mwande ku munsi w'imperuka ko nzicara ku gasongero Wenyine. ko nzaba ndi ko ibyaha byanjye bizaba biri aha ngaha, ko nta n'umwe Umutima wawe ibyaha ko byawe nta njye. Nimumvire mu byaha, nimundekere ibyaha, mbiyamye ku byaha byanjye. Ibyaha byanjye ni ibyanjye. Uzabibazwa Kora nawe. ibyaha byawe nawe, undekere ibyaha byanjye, ndabiyamye. Ariko DJ, umuntu arajya mu cyaha cyawe akakinonosora, akagisesengura. Wa munyeshuri we wakoresheje ikirori cya miliyoni, ubona hari umwana wakoresheje utagize n'akarori, ntunamufashe. Amubaza iki? Umuntu azazira ubukene bwe? Niba umuntu ari umukene, oya, reka, oya, ibyo wa muntu tugere no oya. gukundana. Niba njyewe wakoresha ikirori cya miliyoni, hari umwana utakoresheje ndamaze n'akarori. Yego, wararangije ishuri, ni byiza. Kaze neza ko ubu butaka twari tugutegereje tubusanzwe. Kaze neza ku tumeze isi nk'abasabutaka. y'abagome. Oya, nta si y'abagome, ntabwo turi mu isi y'abagome, ariko turi mu isi ikeneye yuko ibyo bintu wize atari byo ugiye gukora. Ugiye kuza ubwerabwere, ugiye kuza Urabwerabwera se kuri bubwerabwere? Ugiye kuza ibyo byonyine ubyibaze. Urumva, reka mbabwire impamvu ndi kubibabwira. Iyo umuntu arangije kwiga, hari ukuntu uba uzi ngo buri muntu wese arabikubonamo. Yego. Hari igihe uba uzi ngo iyo urimo uragendagenda mu muhanda, buri wese akubonamo yuko warangije Warangije. kwiga, kandi ntabwo ariko bimeze. Ahubwo iyo umaze kumara amezi 2, 3, 8, akazi uri 10, kubwira 12, umaze kumara umwaka cyangwa imyaka 2, nibwo utangira kubona yuko twakubwiraga ngo ikaze muri iyi si y'ababwerabwezi. Reka ye, urashatse kuvuga ko isi rero ari iy'ababwerabwezi? Oya, ndi kuvuga mu isi yanjye. Ingolebe, ingolebe, ingolebe 1000, ingurube 1000, ingurube 1000, ingurube 1000. Ariko ipiyano riraryoha we, nta kintu bisaba, ntabwo bisaba ibintu byinshi. Reba tuno tuntu ni amasasu winitira mu mutwe se, kandi jugunye.